mwaramutse tariki 2 z'ukwezi kwa munane umwaka wa 2026 byatangiye biri kuvugwa ko nubundi muri Uvira hagiye kubiramwo urugamba ruturushye, hagiye kubiramwo intambara ikomeye. Mama 13 na Twirwaneho basha gufungura amarembo yinjira muri Uvira nyuma yuko nanone hari habonetse indi axe ituruka mu Minembwe imanuka muri Kipupu isha gufata axe ya Makabora ndetse na Baraka bakomereza muri Tanganyika. Kuva kinamo Uvira kwa 23 n'umushinga bizi neza. None haravuga urugamba rwatangiye ku munsi wa tariki ya 2 z'ukwezi kwa munane nyezina ubutaka bw'igihugu cya Kongo muri Republika ya Kongo mu cyerekezo cya Uvira mu misozi itandukanye Lulambo ngo turi ibisasu biremire cyane biri kuvugira muri karakarere byatewe nande byatangiye gute. Iyi mirwano yari imaze iminsi isa n'isubitswe mu byerekezo bya territoire ya Uvira ijite itangijwe ite ninde uyiri inyuma zose ndaje mbikubwire uko biri kuvugwa muri territoire ya Uvira. Tukiri muri Uvira ariko nanone FARDC na Wazalendo bigamze kwivana mu duce dutatu two muri Kivu y'Amajyepfo heregereye mu nzira zigana Makabora, ariko utu duce M23 yavuze yuko y'ubwayo yadukucuruyemo FARDC na Wazalendo maze 23 ikatwigarurira ikabasha gutwakimura FARDC. Ariko nayo nyikubwira ibyo muri Uvira mugihe Uvira bari kuhataka banataka anga muri kino cyerekezo cy'epfo mugana mu gice cya Makabora. Amakuru aremeza neza ko muri Uvira rwagati abiri inama idasanzwe ya FARDC na FDNB bari gupanga uburyo buhambaye bugaba igitero gikomeye cyane kuri 23 ndetse n'uburyo bwo guhagarika M23. Baragiye bari menge FARDC na FDNB Wazalendo n'ababari inyuma bose bihaye iminsi ntarengwa yuko basubije M23 inyuma cyane no kuba uduce twinshi cyane two muri Kivu y'Amajyepfo twongeye kwigarurwa na FARDC bitewe n'ibikoresho byinshi bya gisirikare ngo bafite ngo naguhanyira guhagarara. Oya byatinze kera, uyu munsi ntabwo biri buze gutinda. General Prime Niyongabo, General Jere Banzami Lambwe bongeye kuganira bemeza neza ko bagomba kurwana none mu buryo bweruye maze bagatsinda runo rugamba. Telefone yaturutse Kinshasa igera Igitega itariko aba bagabo ngo nima 23 na Twirwaneho bakomeje kudutesha umutwe turi ibihugu bibiri kandi by'ibinyembaraga. Turi ababirigi baturi inyuma turwane kandi dutsinde. Ndabikubwira sibyo byonyine ndakubwira u Rwanda na MONUSCO basa naho bahanganye bikomeye byazambye ntago bari kumvikana. Raporo yagaragajwe ko u Rwanda rwohereje muri Kongo abagera kuri 39 b'abakongomani bari barazanywe mu Rwanda bashinjwa kwa FDLR cyangwa imiryango ya FDLR bikazogaragara neza cyane ko babayemo kwibeshya. MONUSCO yaje kwitakana u Rwanda ivuga yuko itigeze yohereza mu Rwanda abameze batyo ngahubwo ari abo yoherejwe na 23 ku giti cyayo boherezwa mu gihugu cy'u Rwanda bashinjwa kwa FDLR. Nyamara abaturage bibereye muri Kongo ku giti cyabo nta bahuriye na FDLR kandi koko bikaza kurangira u Rwanda basubije muri Kongo. U Rwanda rwo ruti mwarababeshye mwebwe MONUSCO mwagiye muzukiriza abantu barenze 80 none ngo ngwiki. Ndakubwira amagambo atangajwe na Olivier Nduhungire ariko kandi tabanza tugaruke kwitangazo rya MONUSCO ubwayo yavuze kuri iki gikorwa cyatangiye kunyuranya u Rwanda na MONUSCO. Bimeze bite urabimenya. Hanyuma atari byo gusa mama 23 yasabye ibisobanuro umuryango w'abibumbye ku bihano byafatiwe abayobozi ba 23 ku butaka bwa Republika ya Kongo muri intambara akomeje kurwanamo na Republika ya Kongo. Batariko nkamwe muduhana nkande buriyara mutusobanurire neza ibihano by'abo bayobozi bacu n'ibihano nyabaki ninde wabwiye ngo muduhane. Ese ubundi mwadonye mwishingikirije kuki? Nibisobanuro M23 yasabye MONUSCO yasabye UN umuryango w'abibumbye ngo wabibahe kandi basobanurire neza cyangwa savana ibyo bihano byabo biti bitagaragasi kugira ngo M23 ivuga ko irwanira uburenganzira bwayo ikomeje gukora idafatiye ibihano. Ibihano bari ikintu gikomeye ntubyite toto. Ndakubwira uburyo kibari nka kintu bibashyize ku mutwe w'agasazi ngo hagarike ibikorwa byayo. Ni ibintu biba bikomeye cyane uko wabyurushya kose. Yari umuryango mpuzamahanga wari umuryango mpuzamahanga nkubeshye se ngo ikaze ngo tubigemo uko uri kuvuga byose. Yewe ndumuhungu wa Kamanzi w'u Rwanda ngo ikaze tugende ku musozo. Ikaze kuri mwese.
ngaho reka duhe ku mirongo y'imbere ku rugamba aho byose biri kuvugwa by'intambara cyangwa se ihangana ritoroshye riri kuvugwa hagati ya 23 twirwana bafatanya barwana na Wazalendo ndetse na FARDC muri kino gihe nanone cy'intambara itoroshye ikomeje kubera ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Duhere kuri terrain ku mirwano ikomeje kuvugwa cyane cyane muri teritwari ya Uvira. Nyemerera gato ya mubwire tuno tuntu dutatu uremeye. Muri Uvira indani mu mujyi hari igenzurwa na FARDC ndetse na FDNB. Ibyo ngibyo no doubt natutekerezaho kabiri. Hanyuma ariko mu nza zigana muri Kamanyola harimo uburyo bubiri bw'imigenzurire ndetse ushaka kuzana ihangana mu gice cya ruguru muri Ruvunji Rubarika ndetse n'agace gatoya cyane kegereye nk'inzira zigana muri Sange hakarimo abasikari baye 23 hepfo na Barundi Wazalendo na FARDC. Gusa FARDC naye 23 bigeze kuvuga ko bashaka guhangana uruhande rwose ushaka kwavansa rw'ijya imbere yavuga ngo FARDC ishaka gutera ijya gufata ibice bya Katogota Ruvunji Rubarika muri make kuzamura ibice byose akagenda abizigarura 100% ijana ku ijana. Mu gihe 23 nawe yavuga ko ishaka gufata Sange igongera gufata Kiliba yinjira muri Uvira. Byaravuzwe mu isashize cyane. Gusa ibitero byigeze kuba aho akanya gatoya FARDC irabibroka bazana ndetse na za Katyusha brande nyinshi za gisikari ziparikwa mu gice cya Sange zikocora M23 basa n'abavuye muri ibyo rugamba bajya kwita cyane cyane kuri Minembwe nayo amazimisi banganiyemo ariko yaje kubahira M23 barayigarurira. Nyuma ko bamaze kuvana muri Minembwe na Prezero nakubwiye yuko ari urugamba rwo gutegurwa bwerekezwa muri Uvira kandi amakuru yavugwaga yuko koko umupango M23 ufite cyo kwigarura umujyi wa Uvira centre ya Uvira bakayifata muri make nko guha isukino rikomeye cyane FARDC na FDNB kuko bazahita bahungira mu gihugu cy'u Burundi. Andi makuru aherutse yavugaga yuko twirwaneho isanzwe ngikorana na M23 n'Abarundi n'Abakongomani bavuga ngo yaba yararagije kubwira M23 yuko icyo bari bateguye kubafasha ari kwigarurira Minembwe byarangiye bagomba kubafasha no bagafungura inzira yerekeza mu gihugu cy'u Burundi none bagatangiza urugamba habiri. Ari M23 ngo yakungukira muri intambara ku gihugu cy'u Burundi kuko byahita bituma ingabo zabo ziri muri Kongo zijya kwita cyane cyane kuzo mu Burundi hanyuma bakajya guhakana nabyo. Mu gihe ariko kandi nanone bivuga yuko ngo Red Tabara nayo yifuza gufata ubutegetsi bw'igihugu cy'u Burundi maze gakorana na M23 yaba yafashe ubutegetsi muri Kongo kimwe nuko ngo yakorana n'u Rwanda ufashe M23 muri kano karere. Ni bikomeza kuvugwa cyane n'Abarundi kimwe n'Abakongomani bashinja u Rwanda ko inyuma y'iyo mitwe yombi ngitunganye kano karere cyangwa se cyo ubutegetsi muri kano karere ibyo avuga ngo imeze nko gusetsa umukara kuko ntabwo bizigira bikunda. FDNB na FARDC ngagaze bwuma ihinduka ry'ubutegetsi byo ntabwo rizigera riba. Ati ibyo nabundi ni bivugwa n'uruhande rumwe undi ruhande ruravyamagana. Rero kuba ngo twirwaneho yabishaka gufasha Red Tabara kujya gutera mu gihugu cy'u Burundi ngo bya bigomba guhera cyane cyane kuri Uvira kujya bafungura amarembo yinjira mu gihugu cy'u Burundi. None rero byagenze gute? Ibitero byagabwe ku misozi miremire ya Uvira na Fizi byakozwe na 23 ndetse na Red Tabara ni hamwe bashyigikiye FARDC bakomeje kwandika kuri rezo sosiyo izayo makuru bati nyuma yo guhagarika mu buryo bw'ubuhanga no mu buryo bwa gisikari umutwe wa twirwaneho wari wabangamiye umutekano wa Minembwe afatanije na Kigali bati Colonel Justin Bita 03 cyangwa se 03 ubu ngo n'umuyobozi w'ibikorwa mu misozi miremire ya Uvira Fizi na Mwenga ngo kugira ngo ayobore izi operation ku ruhande rwa twirwane biravugwa ko ari we uzasimbura by'agateganyo Colonel Sematama Sha. Andi makuru akavuga ko undi muntu uhoraho cyangwa se undi muntu ukorana cyane na Sematama yamaze kugera ahateganijwe Minembwe. Aya makuru ngagomba kwemezwa kugira ngo ategure urugamba rukomeye cyane kuri FARDC na FDNB ariko noneho muri axe ya Uvira. Colonel Justin cyangwa se Prezelo yageze ni Prezelo 03 yageze ejo ngo imulambya muri Bijombo afite ubutumwa bubiri bwihariye. Ubwa mbere ni ugushyira systeme yo kurwanya indege zijya pilote muri ako gace izabafasha ngo kugaba ibitero mu mutekano batikangaza drone zageze bagabaho ibitero. Ikindi bikaba ari ugukomeza nyine renfort cyangwa se gukomeza urugamba. Inshingano ya ngo gutegura ibitero ku misozi miremire ya Uvira ndetse na Fizi. Nivuga imisozi miremire ya Uvira wumva imisozi yegamiye Uvira ari nayo nyine wavuga ngo iri protégé par Uvira irinda Uvira kujya kuyifata egale gufata umujyi wa Uvira cyangwa se gushyira mu kangaratete umujyi wa Uvira nkogo notse no gufata imwe imisozi yo muri Fizi batari bigarurira 100%.
iyi deal Justin aje gukina ngo ni deal ikomeye cyangwa kase ni population z'imbaraga zigomba gukorwa mu buryo bwihuse cyane kandi bikarangizwa n'uburyo nanone bwateguwe neza cyane ko FARDC bazabanza bayica icyo twakita imbaraga binyuze cyane cyane mu kwitera icyarimwe muri axe eshatu utizihe buretse nkwereke gato ubu M23 kugira ngo igere muri Uvira ishaka yanyura ahantu hatatu ahambere yanyura muri Sange imaze kurasana na FARDC na Wazalendo na FDNB ramutse biyihiriye urwo rugamba rwo ngaho bakarutsinda imwe nuko bakocorwa bakazamuranwa imbaraga bagasubizwa inyuma ku rugamba nyine byose babishoboka. Axe ya kabiri no kunyura mu gace ka Musonjo ni ruguru gato ya gace ka Minembwe ubwo mu cyerekezo kigana nanone rw'isankuku mukabaga ibitero babigerekeza nanone mu gice cya Uvira imisozi yegamiye Uvira mvuga ngo hejuru gato y'ibice bya Useni. Hanyuma indi axe ni axe yaturuka muri Prezelo igahita yerekeza ndani ku muhanda ujya Makabura bagatera berekeza muri Uvira. Ngaruka tubare yuko izo nzira zose eshatu M23 twirwana no bayikoresheje bagaba igitero kuri Uvira. Inzira ya Sange ituruka Rubarika Katogota bamanura abasirikare n'ibikoresho bya gisirikari bakaba batera bakagira Kiliba biboroheye bamaje kubona insinzi. Hanyuma inzira ya Musonjo nayo bakayinyura batera igitero kigana muri Uvira. Indi nzira ikanyura mu cyerekezo cya Prezelo igana Useni ndetse hagati ya Makabora bagafunga iyo nzira maze bagashora intambara byeruye kuri FARDC na FDNB. Ari bahiriye izo nzira zose zikaba successful cyangwa se zikagerwaho. Yabivuze neza ngo babashyize icyo twakita inkumirizi hambaye kuri FARDC bashyize inkumirizi hambaye kuri FDNB urugamba rinko baba barushoje bikomeye cyane kuri Uvira bitewe n'iki Burumva ngo axe ya Kiliba itsinzwe bivuze ngo abasikari ba FARDC bahita manuka bashaka nko kwerekeza Kalundu ndetse mu cyerekezo kigatuna nyine muri Makabora ukamenya ko baturutse abasikari none baye 23 bari gutera. Hanyuma inzira yindi yabisigaye yo kuzamuka bajya mu bice imisozi miremire igana Musonjo no gitumenya ko FARDC yatewe haturutseyo M23 twirwa no benshi. Ubwo inzira yabisigaye yo guhungiramo gusa nimwe rukumbi n'ukwerekeza Bujumbura yabaza bagafatiye ubwato bakajya Tanzania. Na inzira zo ku butaka zose zo muri Congo baba bagoswe. Urumva neza ko ari umupango ukomeye cyane M23 yaba yarapanze kuri FARDC. Gusa ariko ntibapanga n'abandi bapanga nabo nagwa bicaye ubusa barimo gutegura cyane cyane ko ibyo bitero bigomba kuhangana nabo. Bavuga ko hashyizweho uduce tubiri tw'ibikorwa utwa mbere dukorera mu gace ka Malimba Rambo kagenzurwa na Red Tabara mu gihe uduce twa kabiri dukorera mu gace ka Bijombo Milimba hagenzurwa na M23 munsi y'igihome cya twirwaneho birumvikana. Gusa FARDC na Wazalendo bakavuga yuko mu mirwano ikomeje kuba muri Fizi ari n'uduce kugira gusa bakivanamo kugira ngo berekeye 23 yuko nta mwana ucyavuma nubwo bayiha gace itakamaramo kabiri. Uti byagenze gute? Nyishyamba za twirwaneho muri Minembwe Red Tabara na M23 bavuga ngo ashyigikiye n'u Rwanda nk'uko Kongomani babyita bigarura uturere twa Kimete na Kibanja mu misozi miremire y'ubutaka bwa Fizi kuwa 4 Nyakanga mwaka 2026 nyirizina. Iyi gahunda yo kwigarurira igihugu ikurikira ikurwa ngo ry'ingabo za FARDC mu buryo bw'ingufu muri kara karere nkuko amakuru abyemeza cyangwa se kuvanwa kwa FARDC muri kara karere nkuko bavuga ko bakoze withdraw ku bushake bwabo bakivana muri kara karere. Noneho rero kuri ngubu FARDC na Wazalendo ngo mu gihe bivanyemo M23 ikajyamo yabanje gukwirakwiza amakuru y'ibinyoma M23 ivuga ko yarwanye na FARDC maze kigarura aka gace ka Kimete na Kibanja, ariko FARDC irayanyumuza ivuga ko ibyo ari ibinyoma bo bakoze withdraw kugira ngo abaturage benshi batatakariza ubuzima. Ntabwo bashatse kurwanira muri ako gace ka Kimete, bamaze kukagaragaza neza ko bakagenzura M23 babona izanya makare ishaka kugafata barayihorera bayikora withdraw bavamo barigendera, ariko bwiye M23 ko isa ku isa bashaka bakongera kugaruka kugafata. Kimete kurungura genzurwa ne 23 gusa kandi ngo FARDC barahamya neza ko nta rugamba rwigeze ruba ngo baratsinzwe na M23 ngo bagende batsinzwe. Uyu M23 yivuga yuko yabakubitiye areba inzega ikabamura Kimete na Kibanja. Iyo byatangajwe na Rugabo Fidel kugiti cye wavuze ko bakubise FARDC FDNB Wazalendo bakagenda bacikaguritse no ibice batagicira ngagwe.
Gusa amakuru aturuka mu gisirikare nkuko bivuga abagavye igitero bakoresheje indege zitagira pilote kugira ngo batere ibisasu mu duce dutuwe cyane. Ayo makuru avuga ko ibitero birimo gutegurwa kugira ngo bongere kugenzura utwo duce, ndavuga FARDC. Ngo bari gutegura ibitero biremereye cyane kugira ngo bagabe ibitero kuri M23. Ayo M23 yatangiye kugaragaza neza cyane ko ari ibitero guturuka kuri FARDC bibi cyane byibasira aba civil ndetse ngo bitarobanura binakwitwa mu bice bituwe n'abaturage cyane. Ntiwamenya neza ngo nubwo kimete FARDC bwa kigenzurwa na M23 ku bwayo ntiwavuga ngo ejo uzasanga bakigenzura kano gace, kuko ngo isaha ku isaha bashobora kongera kuyisubiza, bashobora kongera kugaragaza neza cyane ko bafite imbaraga kongera kugenzura ku karere, bikarangira M23 bizinama n'ibyuma ako gace ntibikagenzura ku buryo bwa nyabwo. Ariko muri Uvira bari gutegura urugamba rutoroshye ushaka kugera muri Minembwe ndetse n'ibice bito bya ruguru muri Rubarika na Ruvungi, abo bagomba kongera gukora ibitero biri imbere. Makuru atangazwa n'icyo cyama kwitaho Murage avuga ko mu ijoro ryo kuwa 31 z'ukwezi kwa karindwi ya mbere muri Uvira habereye inama y'abayobozi batandukanye b'ingabo za Congo, Burundi, bakaba harimo na FDL ndetse na Wazalendo. Muri iyi nama ikomeye cyane yabereye rwagati mu mujyi wa Uvira. Nkuko amakuru abitangaza, intego yo nama yari ukurebera hamwe uko hakoherezwa izindi ngabo mu bice bitandukanye birimo Masango ahavugwa uwita General Ilunga, izindi zikoherezwa Mitamba ndetse na Rurambo, aho nanone FARDC ivuga ko M23 gutegura abasirikari. None M23 yategura militaire cyangwa se ibikorwa bya gisirikari yonyine, mu gihe FARDC ibizi yo ikituramira ikicarira ati tunuze muturase nta kundi byagenda. Uravuze ngo oya, yego ni oya. Nibyo na FARDC ititegura abasirikari bakomeye cyane bo gukora ibikorwa bihambaye zo kwibasira cyangwa se ibitero bikomeye cyane zo kukubitira hareba inzega M23 niko bavuga. Ubwizo rero FDNB na FARDC bongeye gutegura igitero. Biravuga ko mu minsi 5 ishize hari telefone yakiriwe iturutse Kinshasa kwa General Jure Banzamwilamwe igera kwa General Premier Niyongabo imubwira yuko bagiye gutakinza intambara ya nyuma cyangwa se la dernière guerre, intambara yo ya nyuma cyangwa se ibitero bya nyuma. Aribyo bagomba gukora kuri M23 bakayirangiza, kuko M23 nayo sane gutegura ibitero bya nyuma byo kigarura Uvira n'ibice birimo Makabola, Baraka kugeza bageza muri za Lubumbashi. Ubwizo rero hari uburyo bapanzemo uruno rugamba ruremereye cyane za Uvira urundi ruheri Baraka bazamure bakocura M23 mu buryo bupanuye neza. Nakongera kwiyagahenge no kuzamura rimwe ngo position ebyiri zifite imbaraga, hanyuma M23 bakayibuza impumeko kugeza ku rwego byemejwe neza ko M23 itagishoboye guhagarara imbere FARDC ikagenda ikinagira yirukanka iva muri position. Ibi Charles Matama yaheruka kuganira n'itangazamakuru yongeye kubigaruka bavuga ko amakuru bayazi. FDNB na FARDC bari gutegura igitero gihambaye cyo kujya kwisibiza Prezelo ndetse na Baraka. Nivyo ntabwo bizari kubeshya kuko amato agera kuri 3 yageze Kalemi, ndetse mu minsi ishize wumvishe inkuru yavugaga ko ari n'ubwato bwatukaga Kalemi buzanwa iBaraka ndetse ngo bukaza kuruhekwa mu nyanja na drone. Byavuzwe ko yaba ari drone ya M23. Gusa FARDC nigeze ivuga ku by'iyo nkuru yirohekwa ry'ubwato bwabwo butwaye ibikoresho n'abasirikari buturutse Kalemi, nubwo kuri rezo sosiyo za M23 byakomeje gukwirakwizwa ko ari ubwato bwaguye. Kugeza ubu ntawakemeza ko byari ukuri, kuko ubwato buri mwasirikari barenga 300 harimo n'ibikoresho bya gisirikari nibivugwe mu gisirikari nibihanganisha imiryango yabo. Nabyo benshi bemeza yuko ibyo bintu byaba biteye inkeke cyane kwizera ko ari impamo. Niyo mpamvu natwe tutakemeza ngo byabaye impamo, ariko byaravuzwe. Abasirikari n'ibikoresho byazanwaga muri Baraka bari kwitegura igitero gikomeye cyane kuri M23, banitegura ko M23 ishobora kumanura igitero cyo kijyana muri Baraka na Makabura bakayisubiza inyuma imbaraga za rutura. Ago mugingo M23 yabitanabikoze bo bwabo FARDC, FDNB, Wazalendo n'abacancuro bazabyikorera bazamure M23 ibice babyisubize. Iyo nama rukokoma rero yabereye muri Uvira yateganyaga yuko bagomba gutegura za brigade izoherezwa kuri za front line ndetse n'abazasiga barinze umujyi wa Uvira. Ikosa batagomba kongera gukora no kujyana telefone ku mirongo y'imbere ku rugamba. Uko bizagenda kose no kurwana silencieux bakubita M23 bagaragara agace bakigaruriye, ubundi bakomeza gutyo ngo nayo M23 gukomeza gukora gutyo gusanga ifite ubutasi buhambaye bashinja ko bari ubwa RDF butuma bakurikirana za GPS za telefone, bikarangira bamenye neza abasirikari bakambitse bakajya kwaga bitero za drone bita Bayraktar TB2 ngo zaguzwe muri Turkiya na RDF
zurizwa ku butaka bwa Repubulika ya Kongo niko Kongo bavyizera. Izo drone zifashishwa cyane cyane ku mirongo y'imbere ku rugamba bahangana n'abarwanyi cyangwa se bahangana n'abasirikari birumvikana ba FARDC bakoresheje za drone. Kubwizo rero ngo bagomba gukora ibishoboka byose bahagarika izo drone. Muga amakuru rero bivuga intego iyi nama yari kurebera hamwe uko hakorezwa izindi ngabo mu bice bitandukanye nko byavuzwe. Umwe mu bantu babwiye kino kinyamakuru baganira nabo ngo hari impungenge z'uko umujyi wa Uvira ngo ushobora kongera kwibasirwa cyangwa se kwigarurirwa n'ingabo za M23. Basoje inama batanga itegeko ko izo ngabo zatangira kuzamuka zikajya kuproteza aka gace zikarinda ko ingabo za M23 zagera muri kano karere ngo zijye gutera umutekano muke mu cyerekezo cya Uvira cyangwa se zijye gutera umutekano muke mu midugudu ya Uvira mu buryo buhambaye. Ibyo rero bikaba ari ibyo ngiye gushimangirwa n'abavuganye na FARDC. Nkuko nanone zongera gushimangirwa, hari amakuru atari meza ku gihugu cy'u Rwanda na MONUSCO. Buryo iyo umuryango mpuzamahanga utumvukana n'ugiye ku ngingo runaka, bivuga neza ko hari imikorere n'ubutari kugenda neza hagati y'iyo nzego ebyiri. Gusa ariko u Rwanda rwabanje gushinja MONUSCO inshuro nyinshi kuba MONUSCO yegamira ku ruhande rwa FDLR ndetse no kuba batarimbura FDLR kandi icyo cyabajyanye muri Kongo n'ibindi birego byo gufatanya na Kongo kwibasira abo muri Kongo bari kurwana uburenganzira bwabo. Itangazo retse gusorwa na MONUSCO rivuga ko 39 u Rwanda rwohereje muri Kongo ruvuga ko bari baribeshye bavuga ko ari FDLR atari FDLR kandi baroherejwe na MONUSCO. MONUSCO yaje guhakana ayo makuru ivuga ko nta bantu nk'abo ngabo bigeze boherezwa ku gihugu cy'u Rwanda. Gatatu itangazo rya MONUSCO twagenekeje mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ariko bashaka polisi mu rurimi rw'Igifaransa nijye ngaho mu ruhande rw'iburyo riti itangazo rigenewe itangazamakuru communiqué de presse gutahuka ko abantu 39 bavuye mu Rwanda baza muri Kongo. Kinshasa ku 3 Nyakanga 2026. Inshingano z'umuryango w'abibumbye zo guteza imbere ubusugire bw'umuryango w'abibumbye bati Repubulika ya Kongo mu ishami rya MONUSCO ryaho rivuga ko ku 29 Nyakanga 2026 abayobozi b'u Rwanda bagarutse muri Kongo bagaruye muri Kongo abantu 39 bari barasubijwe mu Rwanda muri gahunda ya MONUSCO yo kwambura intwaro, gusezereza abahoze mu gisirikari, gusubiza mu gihugu cyabo ndetse no gusubiza mu buzima busanzwe no gucyura impunzi DDRR nkuko iyo gahunda ibivuga. MONUSCO iremeza ko itari ihari ubwo aba bantu bimurwaga bavanwa muri Kongo kandi ko nta ruhare na ruto ifite muri uko gutahuka kwabo. Dukurikije inshingano z'inama y'umutekano, gahunda ya DDRR iyi misiyo ishyigikira intwaro cyangwa se ishyigikira gahunda y'umutekano, ishyigikira gurambika intwaro hasi ku bushake, gusubizwa mu buzima busanzwe kw'abarwanyi b'abanyamahanga bari muri Kongo n'abakomoka muri Kongo. Iti mbere yo gusubiza mu Rwanda, MONUSCO ikora igenzura ryimbitse ikorwa mu byiciro byinshi kugira ngo isuzume niba abantu bagiye koherezwa koko bujuje ibisabwa. Abakwiriye gusa nibo bashyirwa ku rutonde rw'abagomba gusubizwa mu gihugu cyabo, hanyuma bakoherezwa komisiyo ishinzwe gusubiza mu buzima busanzwe abavuye mu gisirikare iba mu Rwanda RDRC kugira ngo nanone nayo isuzume kandi yemeze bwa nyuma abo ngabo mbere ko bavanwa muri Kongo. Iti MONUSCO ikomeje kwiyemeza kubungabunga ubwigenge, ubunyangamugayo n'umucyo bya gahunda ya DDRR kandi izakomeza gukorana n'abafatanyabikorwa bose barebwa n'ibibazo mu gushyira mu bikorwa inshingano zayo z'inama y'umutekano zijyanye n'iyi gahunda ya DDRR. Ikomeza ivuga yuko idafite uruhare rero muri gahunda u Rwanda ruvuga yuko rwakoze yo gusubiza muri Kongo abantu 39 ubwo byaba binyuranyije cyangwa se byaba birimo kugaragaza ngo nanone kuri uru rwego nabwo ubwarwo rutazi ibyo rubamo, rwacanganyikiwe rwohereza abantu mu Rwanda babita ko ari abakongomani, ari abanyarwanda bari muri Kongo muri FDLR, nyamara ntaho bahuriye n'ibyo ngibyo, ntaho bahuriye n'ukuri. Iyo akaba byongeye gushimangira cyane cyane ko haba harimo ukunyuranya cyangwa se ukutamenya neza amakuru y'abavanwa muri Kongo. Jean Patrick Nduhungirehe ni minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda, avuga ko ino tangazo rya MONUSCO yagize ati icyakora icyo MONUSCO idashobora kwitandukanya nacyo nuko kuva mu kwakira k'umwaka ushize abantu 81 basubijwe mu byabo na MONUSCO nk'abahoze ari abarwanyi ba FDLR, nyuma baje kugaragara ko ari abasivile b'Abanyekongo base na ba nyina ari abakongomani badafite inkomoko na gato mu Rwanda.
kandi badafite amateka yo mu mitwe yitwaje intwaro bavuze cyangwa se batigeze bahura n'imitwe yitwaje intwaro irimo na FDLR. Ishami rya Expanded Joint Verification Mechanism MCVE ryanatumiwe kugenzura aya makuru, kandi mu biganiro nabo bireba 39 muri abo bantu baje kugaragaza neza cyane ko batigeze bicujije kuba ngo baremeye kugira uruhare mu mutwe wa FDLR. Basezeranyijwe ko bazagenerwa inyungu n'ikigo cya Mutobo cyangwa se gusubiza mu buzima busanzwe bamaje guhabwa amahugurwa n'ikigo cya Mutobo bagasubizwa mu buzima busanzwe. Abandi baje gusangwa nyine ubwo atari abanyarwanda. Gusoza ngomba kwibutsa ko muri iki gikorwa cyo kwambura intwaro ababuze ari abarwanyi bikorwa n'ubunyangamugayo ngo bw'abayobozi ba DDR na MONUSCO, bigomba kuba bigaragaza indangagaciro zabo. Ni make bagomba kubikora neza bagenzura neza. Olivier Nduhungira avuga yuko ibyo ngibyo ari bisanzwe rwose byo kohereza abantu mu Rwanda badafite inkomoko mu Rwanda, badafite uri na FDLR, ari MONUSCO ibikoze. Gusa uwitwa Lieutenant Colonel Wiringoma akiriho, hari igihe higeze kugaragara abantu mu mujyi wa Goma ku kibuga cy'umupira cya Unité mu mujyi wa Goma bagaragaza ko babambuye ibyangombwa by'abakongomani kuko ari abanyarwanda. Ntibizwi neza uburyo bagejejwe mu gihugu cy'u Rwanda. Bamwe mu binyamakuru byo muri Kongo birimo Tazama, Hadis Info bavuga ko mbe nabo ngabo bagiye bazanwa mu Rwanda bashinjwa ko abanyarwanda ariko atari bo, atari abo MONUSCO yagiye yohereza. Kimwe na MONUSCO nayo yaje kwigarika ibyamakuru bivuga ko n'abanyarwanda yohereje mu Rwanda ari abakongomani. Ubutumvikana koraza guhaka iki? Ubwo ibindi byo bazavuga bizajya kwemera bizemerwa ko ari ukuri cyangwa n'undi ni ibipapirano. Byaba ari ibyo wita ukuri n'ibitari by'ukuri. Sinzi. AS 23 yasabye bisobanuro Loni rero. Iti mugaduhana nk'abande rero buriya mudoha ibihano mwishinkirije kuki? Yoro rya M23 rirwanya ubutegetsi bwa Kinshasa byasabye umuryango w'abibumbye isobanuro ku buryo akanama kawo gashinzwe umutekano kafata ibihano abayobozi baryo. Ibihano byafatiwe umuyobozi mukuru wa AS 23 Colonel Nangaye Bero, Colonel Nzenze Imani John ushinzwe ibikorwa n'iperereza muri iri huriro, ndetse n'umugaba mukuru w'umutwe wa MRD Petwirwa Neo Brigadier General Charles Matama. Nkuko bivugwa, ibihano za Loni bikubiyemo gufatirwa kw'imitungo yabo yabiri mu bihugu binyamuryango bya Loni, gutemererwa kubikoreramo ingendo, ndetse no gutabwa muri yombi na polisi mpuzamahanga Interpol. Muri make ngubu nka Colonel Nanga agize gutya akajya nko muri Tanzania, akajya nko muri Kenya, akajya nko muri Ethiopia, mu bihugu nyine biri mu muryango w'agashinzwe umutekano ku isi, gutabata muri yombi ako kanya kuko ntabwo yemewe gukandagira muri ibyo bihugu no kubikoreramo, n'imitungo yabo iriyo n'ugiti ifatirwa. Ibaruwa yandikiwe komite ya Loni ishinzwe ibihano, AFC 23 yagaragaje ko itabyemera. Isaba isobanuro ko isobanuro ku ruhare rwa Kongo, bavuga ko nyine leta ya Kongo abigize muri kuko ngo byafashwe mu kwezi kwa karindwi ubwo ari yoboye akanama k'umuryango w'abibumbye. Muri make bavuga ngo umuryango w'abibumbye usigaye utwazwa igitugu na Kongo. AFC 23 kandi yasabye ko hatangazwa ingamba zashyizwe mu rwego rwo kwirinda gushakira inyungu mu makimbirane yo muri Kongo no koresha nabi komite ishinzwe gutanga ibihano mu gihe uruhande ruri muri aya makimbirane rufite ijambo mu byemezo bifatwa. Iri huriro ryibukije komite Loni binyuze mu butumwa bw'amahoro bwayo bwa muri Kongo MONUSCO izagira uruhare mu bikorwa byo kugenzura ibahirizwa ry'agahenge ku rwego ruhuriweho ruzwi nka AGVM+ ufasha bw'ikoresho. M23 komeza igira ikivuga bako bashingiye kuri gahunda basabye iyi komite ibisobanuro ku buryo Loni yakomeza kugaragara nk'umuhuza utabugamye mu gihe hitamo gufatira ibihano uruhande rumwe muri aya makimbirane cyangwa se mu makimbirane ikirengagiza urundi. Mama 23 yasabye ko ibaruwa yayo yashyirwa mu nyandiko z'iyi komite ikazashyikirizwa ibihugu 15 bigize akanama ka Loni gashinzwe umutekano, kandi ikazajya izirikanwa mu zemezo zose bizafatwa mu gihe kizaza. Abashobora gutaba muri yombi Colonel Nanga ntabwo arimo babihugu, ni bya bihugu 15 bigize akanama gashinzwe umutekano ku isi, birimo bya bindi bifite veti ihoraho n'ibidafite veti ihoraho. Yes. Hanyuma rero baravuga yuko iyi baruwa ya M23 yandikiwe Loni igomba gushyikirizwa aka kanama, bakareba ko bibeshye bagahindura ibyo byemezo byabo bipfuye, hanyuma bakemeza neza yuko M23 itagomba gufatirwa ibihano n'abayobozi bayo kuko byaba bitanyuze mu mucyo. Ibyo rero kugeza amagingo aya ntacyo Loni irabivugaho. Bize ko Loni izagira ikibikoraho ikamagana ibyo bihano bafatiye M23 bakuvuga ko bibeshye batwajwe igitugu na leta ya Kongo, kubw'ibyo bagomba kuvanira ibihano M23 kugira ngo ikomereje ibikorwa byayo byo guharanira uburenganzira bwayo. Cyangwa baraza guseka M23 bati nkamwe kweri
murashinja Loni kutwazwa igitugu na leta ya Kongo kweli nkande kizavamo tuzakimenya burya iminsi iri imbere ibihatse byinshi komeza gukurikirana iby'iminsi duhakiye ibyo izatubwira tuzabimenye mbashimiye cyane ko tujya tubana buri munsi komeza kugira ibyiza mugubwa neza kandi intangiriro neza z'ukwezi intangiriro nziza z'ukwezi kwa munane mwaka wa 2026 mugubwe neza amahoro.